Uyu munsi ni kuwa mbere, hashize iminsi ingahe nkubwira ko Omo yashize? Ariko tukiri aho. Iyi minota yanjye irimo iranshirana kandi mfite kugera mu rugo kare. Tujya mu rugo kare sha. So muri ayo mafaranga 220, sibyo? Sha, nawe ntabwo umushira amakenga. Wowe wabonye umukobwa na postinze ukuntu ari mwiza. Ucira amakenga none urimo ute? kumbwira ngo Ucira amakenga ute? kumupostinga. Ko tutaziranye njyewe abandi? Ishize. Iminsi 2 cyangwa icyumweru. Yani iminsi 2. Ahubwo ngiye kubikora. Nakazanye gashyashya kirashya, ndabahamagara mwanga kunyitaba sha, muri n'abana babi, ngewe nta mwana ndakaje. Turaje, icyo cyayi turakinywa. Ngo mureke duseke twese basi. Oya, mureke turaje. Duseke best nuza Gustave kudaseka. Oya, turaje, utishimye turaje, umwana turaje, yagusuye. Turaje hariya. Kandi nzamugutereta. Utubwiye ngo dutekeye icyayi. Nta cyane aribucyana hose, sinabwiye ngo muze. Mu minota Mukanga nk'itatu turimo rata kuganira. mu niduhura ku isanzu uzanyunguriye bombo. Muyapfa, turimo Yego, kuganira. Uzangurira bombo cya Gustave ujye ukihorera, sibyo? Ngaho genda. Turimo Aho Gustave, umwana nazajya gusura uzajya umuganiriza, umubwire ko Turimo dufite utujaride kuganira n'ubundi. twiza, umubwire ko boss no munsi iratugura na abonoma, byose kandi Byose bize ndamubwira. kugenda neza, sibyo? Ntari. Ngaho ariko mwishime, ko mutishima nsige Oya, mwishimye. twishime. Mwishime. Oya, twishime. Mwarakaye, ntabwo njye mbishaka sha, mwishime. Oya, ni kamera. Ningaruka nkasanga Umutekerezaho. mu kiganiro ndahita mbabara. Ni ukuri mugire musoze muganire. Oya. Gustave nawe turamukeneye, ugire utaha iwanyu dutahagure, sibyo? Umbwire ni ntujya gutaha inze ngukingurire, sibyo? Sibyo besto? Okay, mwakoze. Amutembagaje ngaho. Ngaruke oya nyine, reka yishime, reka yishime, ndagaruka nje kugukingurira mo, sibyo? Ntari. Ndabakunda ba besto, ndabakunda. Urasekeje, urasekeje. Komeruka mubwira ibintu byo Bro. gutereta ukambwira ngo ntabwo. Muri ya minsi ine nkiri gushaka ikintu bita ipinda, ubundi baravuga ngo shaka amamesa, urumva, ukagenda ukayadipa ahantu, ubushishi bwo burizana bro. Burizana. Burizana. Ari Urumva? bwinshi. Nafashe ikintu bita ifaranga. Abo bakobwa batangiye kwizana. Ku munsi Nizere ko uwanjye atarimo ariko. nkubwiye ko runakera ku munsi nkakatira. Igoze. Ntabwo wabyemera bro, ariko wowe Kuki ukibakatira? Umva iki. Uracyabakatira abakobwa? Hari akantu nyine ntabwo ndabona crush wanjye. Nyine nubona umukobwa mwiza nk'uriya wanjye. Uriya wawe se ko ari wowe nyine? Umeze ahubwo wowe nkawe. uzaze umumurikire. Nakubwira ngo umeze nkawe, nabona kubwira ngo nkuriye. Tutazahurira mu nzira ukabona ndamugutwarire mu marira muvandimwe. Ntabwo wabinkora, ndabizi. Zaze udusure home umunyereke, then ahubwo kankwereke, tureke kwizinga mu magambo cyane. Icyo nari naguhamagariye, hari, urabona ya kampani icuruza amamodoka? Yego. Hari imodoka bari bampaye eshanu za hybrid, nashakaga ngo tuzajyane unsinyire. Hari icyo nakwimaze nawe urabizi reka. Ndakwemera. Ntabwo nta kintu nakwima. Okay. Rero umuntu afite utuntu twinshi arimo, urumva, iyo turashe ku ntego, ukamenya projet ndimo, biba ari byiza. Ugende witegure ku wa gatanu, uzi nibwo tuzagenda, nzaguhamagara nzaza kugutora. Hajya imodoka iracyari mu igaraje? Sha, imodoka yanjye ariko nimugoroba imodoka yanjye yarabivuyemo. Humura, nimugoroba irabivuyemo. Ntari bizaza kureba mu yanjye nituza yava. Ubu yizaba iri nzima, nta kibazo. Turi kuwa gatatu, ejo ni kuwa kane, Ndusha kuwa imodoka gatanu. nziza usibye impanuka nagize. Ah, bro, okay. Noneho ndaza, ahasigaye ni kuri phone kamanzi ngere tunjya gutunganya. Ntari uzagaruka ryari? Wowe uraza kumbwira. Ejo ubonye akanya nimugoroba waza, kuko hari ibindi bipapuro mfite najya kuzana, twanabisinya hano mu rugo. Ahasigaye ngaho tugende. Sha. Tugende tube tubyigaho fresh, noneho nugera mu rugo. Ntawe nzagaruka mwana, uriya muhungu wanjye ni umusazi utwara. Uriya nyine kameze ni njyewe umubasha gusa, ariko besto aho hanze ugomba kuzahanjyana we. Umva se, nzakujyana mwana, umva nyine nzakubwira nyine uwo mutipe twapanze ko tuzajyayo muri weekend, uzaba uri ready nyine nzamubwira ati hari Uyu wa besto. gatandatu. Nzamubwira ati hari besto wanjye nshaka ko nawe tujyana. Ni uko mbona baba benda kunyica ngo ndagukunda. Ntago umuzi, ntago uwo nguwo umuzi. Wasanga n'amakuru yaramugezeho, ninde se utabizi? Ababesto barakunywa icyayi, oh. Wawe rero mureke ababesto. Besto, ntuzi ko utakure nakwise besto, mbabarire, ni Cyamuhoza, sibyo Cyamuhoza? Ewe. Wowe mugire rero gusa reka tugende mbaherekeze ngo nimujye imbere se nka besto se, mujye mugenda mwishimye mwarakinnye urunana cyangwa wakoze muza guca umuntu atishimye, wamukoze ibiki, wamukoze ibiki, mwatinze icyayi mwihera ikusi. Mwatinze icyayi mwihera ipusi. Noze nyine nabahamagaye ngo muze tugende muranga, muze tumotari nagihaye ipusi, muze tugende. N'akabiswi ntabwo mwabaha, n'akabiswi ntabwo mwabaha, n'akanye n'akanye. Bosi none ikindi nanjye nzijya mubwira ko cyamuza cyageze aha ngaha, nta nubwo nzamubwira ko besito yaje gushimira aha ngaha. Reka ducyure umwana w'abantu, reka tumucyure. Besito uriya tuzagaruke. Ngwino, twagiye, muze mbakingure. Mbere yo kubakingura ariko mumbabarire museke, ndanabaha akabiswi, sibyo? Sindanabakingura nimutishima, anywera n'akabombo. Ase ko wafashe biswi nazanye? Jewe mwese ko njye nabahaye iya mbere mwayiriye, ariko nabacuze, mwihangane, sibyo? Uzagaruka kudusura. Nimutishima njye ngaho ngaho. Okay, nimusezerane basi, mbakingure, musezerane. Ibyicaye ariko byo ndikubwira boss wawe. Aho kanagira ipusi, kari agapusi tujya dukina iyo mudahari, imari njyenyine mfite irungu. Ntuzajye uhora ungirira impuhwe, ubugire. Ndabyanze. Niba icyayi wagiye Kari agapusi ni agashuti kanjye. Ngaho dufungurire muherekeze. Ngakingura nitahe. Kari agapusi ni ka twini. Kingura nitahe. Muherekeze. Ako kuki urakaye? Wamukoze ibiki? Oya, natwe. Nasetse gira. Ngaho seka basi. Uri kunshinyika, ndanze ngewe ndanze. Okay, ngaho Gustave wacu mureke igenda. Oya, ntabwo yansiga, ntabwo. Ngo urasigara, urasigara. Umuntu yari Nta Ntabwo bitegure nanze yuko cyamuza kigira ntabyanze. Agakeze. Okay, ngaho nimugenda ariko musize ndakaye. Sigare ku rugo neza. Genda byanze, mugende. Akaba besta b'iyi minsi we ngakabisa nanjye ndakirira. Yewe. Aba besto mugende neza, muzatikurana. Urabizi nyine. Wowe genda ube witunganya, uzaza, ariko unashaka wanaza nicyo cyana cyawe, ariko ntari buzaze tuba ku bya projet, abana bazaza nyuma, nawe kagira uko mba njya kwitaho. Nawe rero turi kumwe, nzaza musinyire nta kibazo. Ndakwemera bro. Ariko ibigo birabwira ko amakanika pe ni inshuti yanjye, yego ndabyumva, ariko uriya mugabo uko namubonye ku ifoto namunyereka kuriya sha, ibyo bushuti bizagenda bizamo gake gake bro, mbega icyane ngize ngo aracyahari, ngize ngo aracyahari sha, tuzahurire ku bindi, ariko uriya mwana nsanga ari kuriya table bro, nzamutwara jye mwene muzehe, nzamutwara pe kabisa. Biriya ni ibiki wankoreye mana? Ko nkubaha, ni ibiki wakoze ko? Ufite icyana we. Cyarani neza. Aje hano Jya neza, umutwara bro, bukeya. jya neza. Uzi ko natinye no kumuzana mu nzu kubera ibintu wari urimo kumukorera hariya. Si biswi wari wazanye, ziriya biswi igihe wari wasize Oya, utambika ariko n'igihe muzana mu wazijyana nzu nagombaga tukaganira. kuzizana seto. Ariko kumuzana mu nzu tukaganira. Umva rero, mu gihe uriya yaje ugomba kuzajya utuza ukagenda gakeya. Ahubwo uzungiye muzambuza uburenganzira mu rugo. Bose Oya, wanjye nagaruka. azaza nkangarane Njye nari mbere naho wagira nakubangamira. ngo Imana irinjiye nawe Nari uza nakubangamira. kareka wapi. Nari nakubangamira. Ushaka ko ngutwara nk'uko nawe agutwara? Uruhara nawe wifashe muremure, ubundi uriya mwana ni boss wakamuteresa. Oya nyine, ibyo ngibyo nibyo wifuza. Ubundi ni boss wakamuteresa akajya amutamo bro, ariko wowe uraho urajindiriye, ndakwigisha uko bagira agapocopoco, ndakwigisha uko bagira gute, karakana ni n'akamarayika njye nakabonye, ahubwo nurangara gato nzamukuryana njyewe uri. Umunsi azajya aza nagusabye uzajya witwara. Azajya gukora Nibyo ndimo ryari? kukubwira nyine. Noneho nzamugurira amabungo, nzamuzana n'imineke, buri kimwe cyose, karakana abonye n'ikintu gatwaye njyewe. Gustave na Sheri we. Umva nyine. Ariko bro, burangiye mwana nanyemeje, burangiye nabonye ari ruzungu hariya. Hariya uriya mwana umva. Gusa ikindi mubwire cyo, utazigera ubwira boss yuko haba haraje umuntu kugusura mwitwara kuriya, uramenye. Ahubwo ugomba Nushaka uza. Ahubwo se mumeranye mu boss wawe? Gusa tumeranye neza, agiye kuzampemba umushahara ku by'inshuro ebyiri. Bya 220,000 andimo, bazahitamo noneho double, 440,000. Numvaga avuga se wayimeshe. Nabijugunye pira wanyu man, njyewe umujya njyewe ariko umuntu umaze amezi 3 atarampemba, sibyo? Nawe uzabikinishe Amafaranga nanjye gatoya kari agakobwa kazaza Umva se, nkarenze amafaranga iki nanjye gipangu. nayaguha. Eh. Ariko uzajya ukora ibintu neza. Nta Niba mafaranga yabikubwiye, uyareke none se wayimeshe? Nawe unameshe yewe, hari ibyo nabonaga biraryo wagira ngo bifite icyo, wagira ngo amaze nk'icyumweru atarama. Ubundi uriya mutipe mubana twumva mbona wiho ugiriye akantu k'agasuku. Ugenda uyimese, niba ari ayo mafaranga nanjye ndayaguha. Mu kanya umbwire nyakubahwa umaze kuyimesa. 440. Ya, ndaguhaye ukwezi, ngewe ntabwo ntabwo niyemeza ibintu ntakora. Ndaguhaye wakoreye. None se ubu nshaka ngiye kukubaza, Andi nshaka kukubaza, ubundi turi muri uyu mujyi wa Kigali, sibyo? Uyu mujyi wa Kigali habamo inkundo nyinshi cyane utamenya. Harimo iz'abakuzi, harimo izo ku bana, harimo iz'ababesto. Uriya mukobwa mukunda n'uru rukundo. Uriya mukobwa ni besto. Ni besto. Besto urabizi. Uzi ko nabonye n'iby'ababesto ntazi, ntabwo uri kumutetesha njye. Oya, Njye oya. nanagaruka uzamunyihere. Umva noneho Noneho njyewe nkubwire akantu. uzamunyihere njyewe undi twiganirire. Umva Njyewe. nkubwire. Nkunda kumva Uriya neza rwose. Ugomba, ndimo kukubwira ngo ni besto, ariko ejo ashobora kuvamo na chéri, akavamo na Uriya agahita aba mabuja wanjye. Wabyishimira? Cya Richard nahita nyisezerera. Wabyishimira? Nanasiga n'igipangu cye nyine. Rero nyine nazajya aza hano, uzajya umufata neza, umutware neza, utuze, genda unagenda Uzi noneho ubutanaza. uri hariya mu gikari. Na nzamuheka nagaruka none. Oya. Sinzi nzajya mufata neza. Oya, uzajya uba uri mu gikari, urumva, uraza ukatujagaraza hirya hino, ibyo twapanze kuvuga ntitubivuge. Tiga njye. Nzamukuzanira pe. Uzamuzana. Nzamukuzanira abe hano mu Ariko uzamu umwanya tugiye Nzamushaka twikinira. muri make. Njye nabonye ari n'umwana mwiza azi no gukina. Ehe, arabizi. Wabonaga cyari nuza cyagera bwana kagapucura agapucuri akamera neza agaseka akagira ate, njye nanamukunze none. Ariko imva impamvu Oya. impamvu nitwaye kuriya nyine, Nagaruka imva impamvu nagaruka ukamutwara kuriya, tuzahita dushwana, si njyewe guhora Si ubu none ubwo dushwanye weho naba nsigariye reba bose ukuntu aza Nyine akankangara. icyo nkubwiye nibikunanira tuzahita turangiza muyapa. Ngaho genda umese, nurangiza uze kuza tuvugane, sibyo? Ntabwo iriya myenda ya bosi icyatsi ndanayireka. Oya, niko nakubwiye. Undi Mwahita nawe nzajya mushwana. numvira njyewe. Ni kumwe muhita mushwana. Niweho nzajya numvira kiriya Oya, ngaho nzakibona. genda uyimese, sibyo? Ariko Si wabonye nyine se ko harimo ariko nyine n'inyange? ariko nyine gusa man kaba best aba ari insazi broski. Ndabizi. Nabonye kiriya cyana gishobora no kuzagutamo kikagukunda, witware Ngaho neza. genda. Kaba best hari igihe biba ari fresh. Sawa. Gusa Sawa. ariko nyine ibi byose ubigiremo neza, batazakubabaza bro, wenda kwemera cyane, sibyo? Sawa. Ngaho genda Gito, umese ngo iyo myenda. bye. Sawa. Reka nigire kwimeza imyenda ya boss gusa, ugende na cyayi cyayi na ka gapusi ukarebe yuko katakimenye, sibyo? Barakwica Turaza ahubwo. kuvugana. Barakwica. Nta kintu bantwara. Buriya hari ikintu nabwiye ngitekereza, uriya mukobwa ngomba ntabwo nzongera kumupfusha ubusa, kuko ntabwo nitwara nk'aho turi ababestos, nitwara nk'aho turi abachéri. Ngomba kumutekerezaho kabisa. Nk'iki gihe mba nagihamagariye we Gustave, Gustave! Mana, arahari nta uhari Gustave? Karame. Vayo hano, vayo hano nkubwire. Ubundi wari uri mu biki? Ngwino hano we, ntabyo nsuhuza mwajya gukomeramo, mwagiye muha agaciro amafaranga bro. Habaye? Urabyirengagije? Ntabwo mbizi. Ziba aho ngaho se nyine, ngewe nifata ninjire muri salon nsange ipusi pusi mwahitetse isorori y'amata, iri kuyamena, iri kuyashyira muri salo, mu ntebe, ahantu hose. Why not? Ibyo bintu utabibonye? Ntabwo nabonye. Ntabwo ugeze unjira mu nzu se? Ni ukuvuga ngo niriwe hano, uzi ko ejo nakoze se? Naje naniwe mpita nigira mu cyumba. Bwakeye nyine. Mu cyumba cyawe kujya muca muri salo, ntabwo wabonye ko ipusi bayiteretse amata? Hari ibintu nawe man. Okay, ibyo tubyihorere, byihorere, byihorere. We mepani, mepani, mepani wa banguzu iki yagiye heza, ntabwo yemerewe gusohoka muri uru rugo mepani we. Karame. Igihe amagambo yose, igihe nabirije, igihe nagira icyo wari Habaye iki? Byazambye mu Ntabitabye. Egera hino. Agasuzuguro. Gusa mbona noneho mwajya agasuzuguro kameze gate? Agasuzuguro mepani mumaze kunshyira. Kameze gate se? Habaye iki ubundi? Ceceka. Okay, kamubwire umwana mwiza muri kano kanya. Bitwaye iki? Njyewe nifashe Hawe none ngo iki? Nsanga mwateretse ipusi. Ka gapusi se. Byagenze gute? Njyewe arampamagaye nyine, musobanurire, arampamagaye arimo abaza ibyo ari Njye ngenda musobanura njye. Reba hano. Nareke kunkubita. Look at me. Mu kanya sibwo twari turimo tuvugana. Nakubwiye ngo egera hirya nawe rero kunkurira icyo utazi. Wari uzi neza ko wafashe amata, sibyo? Wasutse muri litiro zingahe? Muri litiro zingahe ze? Si litiro 2 nayihaye. Yewe. Yahaye. Ntabwo wundi umwana mubeka. Yahaye. Wabigenza Ese njyewe warambwiye ngo iriya pusi nzajya nyitaho, nayihaye njyewe byose, nari nanayisasiye n'ubundi nayishyize. Wayihaye iki? Wayihaye iki? Umva. Nayihaye icyayi cy'amata. Kanze mubwire Gustave, nyubaha. None si ibyo bintu yabikoze? Nyubaha nka mukuru wawe. Nimba njye nimba ari ibyo kujya mba muri uru rugo njye mu Oya, mbwira, yabikoze. njye no kuzabyihorera kwanza. Oya, ndabizi mwese murazirana. Ca. Yego rata wewe. Muyapa, ayo mata wayafashe uyahita? Umva ko Njyewe njye natetse icyayi cy'amata. Reba, urakwigongeza aho ngaho wangije. Ca, njyewe se. Ndikubwira agaciro k'amafaranga aho gahagaze ubu ngubu, agaciro k'amata Njyewe z'amata. uzi aho gahagaze. Narakubwiye ngo uzite ku ipusi ujye ufata amata Harimo ibintu nyine mba ntabasha kumva. Uyahe ipusi. Ntuze njyewe Gustave yaje avuye mu kazi ananiwe, sibyo? Ntiyambwira ngo nimwe amata nywa byibuze, ndavuga ati None se iyo byibuze. ntayanyweye ntabwo wayashyira None muri se firigo? ntiyararamara ikigo mwambwiye ko amata Ishyano riba ryahereye. Yewe rero Ntabwo ari muri kubwira. njye nimba ari ibyo ngibyo, njye n'urugo rwangiye kuzaruvamo. Uwakumva amata ubundi unyuze amafaranga ko iyo mwabonye mwakize, ubundi amafaranga uhembwa ni ikibazo cyo kubambwira ngo njyewe sha njye ntabwo Gufata njye imyanzuro numva Oya, njyewe. oya. Njye ntabwo Ndabizi nyine, njye ntabwo erega Ibintu byazakomera bikagera kure. Nyine ikibazo ni iki? Ikibazo ni uko nafashe amata nkahereza ipusi, ipusi na ipusi wambwiye ko iriya pusi ngomba no kwifata neza, ngomba ibyo ushaka byose. Oya, wikomeza kumukubita. Wowe wahereye wa pumbafu, ntabwo urimo kubwira amafaranga. Mbyuka buri gitondo bro, mbyuka iriya myenda yifurisa kuri hano uko nkora ikiyede bigere naho utangiye kujya unyibyimbyaho ukikarakaza. Urumva yakoze amafuti, njyewe nibyo mpora mubwira. Kuba mucira bugufi ntabwo ari ukuvuga ko oya rwose. Reba hano. Akoze mutari. Reba hano muri amazi. Wowe wimubwira. Nakurebye nta kibazo ngo nakurebye. Nakurebye. Hanyuma Oya, no, boss, attention, attention, ndakwinginze muvandimwe, ndakwinginze, twakoranye byinshi. Gustave, ku ruhande, ku ruhande, ku ruhande, nihanganire na mukuru wawe ku ruhande, ndakwinginze, jya ku ruhande, jya ku ruhande, jya ku ruhande, ndakwinginze, jya ku ruhande, sibyo, ndakwinginze, jya ku ruhande. Umukobwa ko yatinze kongeraho, reka muhamagare numve ahantu ageze. Ubona ari kunindira kabisa, ari kunyicira gahunda. Ko atinda kuyifata se? Ngaho ha, ko ndebe telefone iri kwikuraho se, umukobwa byagenze gute mama? Yamuhamagara bwa kabiri. Igihe yaba ahuye n'akabazo mu nzira wenda akaba yabibonye, reka muhamagare ndebe ko yongera kunyitaba. Ko atayifata nanone. Umukobwa byagenze gute? Nangiye kumupositingira aramfasha. Halo Sheri. Halo. Sheri umeze ute? Byagenze bite se ko naherutse umbwira yuko ugiye gufata akamoto ugahita uza? Kuri kutinda byagenze gute? Nahuye na mbutiyaje kabisa. Huye na mbutiyaje, twaye imodoka se? Sha ubwira umumotari afata umuriro yihuta ubanguke, njye ndagutegereje. Dore se atambuka kuba muri imbere. Abamotari ndabizara ukuntu bajya bigubika hagati y'imodoka bagacaho, mubwire yihute, mubwire yuko ufite gahunda zihutirwa. Ihangane utegereze kabisa, ndagera nyine none se urabyanditse. Nyine wowe bwira motari arahita abikora ndabizi. Mubwire hari ukuntu yamubwiye inshuro zingahe? Muri ambutiyaje. Atambuka kuba muri imbere se ndihangane. Ya Sheri aho mva Sheri mva nkubwire. Aho kugira ngo nanone mwihute mukore impanuka utangiraho usange ni njyewe ugusanze mu bitaro. Nimuze neza mwitonze nta kibazo. Nta kibazo gutegereza pe. Ndaba gutegereje sawa. Sibyo Sheri? Sawa. Cyaraje. Watinze se? Nyine twahuye na mbutiyaje urumva iminota nyine iriyongera. Ariko nyine amahirwe ni uko bangize ndi muzima. Wihangane utanzanye zo kwifatira mu kamodoka kanjye, ibintu by'amamutiyaje mu muhanda agiye afite imihanda ngomba kunyuramo nkuta nkabahugejeje hano aka kanya. None se amakuru y'iminsi? Sha ni meza. Sha nawe rero ntabwo uzi ko mukumbuye. Ntako se niwe nanjye byibura mbanje no kukureba. Ubuse nkawe kwere. Ko nanjye nzaza kandi ujye wibuka reka twebwe turabakwe buri umukwe ntabwo yizimba kwa sebukwe buri munsi buri munsi. Dore amasaha nageze. Sibyo? Noneho twubahane. Nutakaza 10 mu ijana hazasigara 90. Nujya Ntabwo kugura uzajya hariya ikintu kuri cy'ijana. butike ngo bakigure. Mwoshye. Okay, wowe mbonye mubana neza, ugerageze umwigishe ko amafaranga Ntiwe mucisha bugufi. Oya, ejo numena litiro y'amata ukamena indi uri kuyisipendinga ku Ntabwo ari ikosa ukuvuga ngo tubana utazajyana mu neza. isoko. Bro, kugira ngo ibi byose mbigereho hari aho nahereye. Noneho rero iyo buzi Njye natangiye nkora igikarani mu isoko, Mumbwire- njya guhahira abantu hariya bakanyishyura igihe cy'ijana. None iyo Ese bakubwire? None iyo pusi mumbwira ngo nahaye amadamu, reka njye kwica none. Ngo ngwiki? Ugucwasha no ntukanzamure isukari mwapa. Muyapa nabyo urashaka kubikora. Mwapfa ngaho genda, ngwino se, jya wumva, ngwino. Mumbwiye ko Ngwino. mumbabarire. Umva, ngwino. Kagenda nanjye mba ngira ibyo ntunganya. Ngwino, ngwino. Wowe. Ugende, ngwino ugende, sibyo? Ahubwo uzi Jya wa ugenda, jya ugenda, genda, sibyo? Urebe ko wantekera ikindi cyayi, ndashonje. Sawa, ariko njyewe ntazabishobora njyewe. Okay, kandi nanjye nkwereke utundi unkorere ntarebe. Ndabyanze. Ngombwa iki? Mbashiri, ntago ngiye ntago nahora kwa databukwe, nubwo rega ntari nagutwara ntaragutsindira, ariko buriya mufata nka databukwe. Ubwo rero niyo mpamvu ubona iyo nkuhamagaye jya wihangana nyine nawe uze undebe igihe ngushakiye nyine nkubone. Chérie, none rero hari agatekerezo nari mfite, ndashaka gusaba umwanya. Hari umushuti wanjye witwa Richard, ni umukire, ni umuntu ugura imodoka akazigurisha, afite amafaranga, ni inshuti yanjye. Rero ikintu cyose nkeneye cyangwa se ikintu akeneye arambwira. Ubwo rero ntabwo uru rukundo rwanjye nawe dufitanye, nshaka kumuguperesantaho akakumenya, kuko ni inshuti yanjye, uzamubona kenshi mu bintu tuzagenda dukora muri gahunda z'ubukwe uzamubona. Ni ukuvuga ngo nyine kugira ngo muguperesanteho utazamubona bikagutungura, cyangwa se mwahura no mu muhanda akaba yagutwara, utazajya gusiga ku muhanda kandi uri inshuti yanjye. Nta kibazo pe. Chérie, none rero reka tugende mbe nkwakiriye.